Abakinnyi, ubutumwa mbahaye, mushatse mwareba kure, mukareba uburyo ikipe mukinira, mukamenya ko ikipe y'ubukombe nka Rayon Sport, ko muba mukurikiwe n'abakunzi ba Rayon Sport, tuba tubareba, tuyireberera ikipe yacu. Amakosa mukora muri inyuma ya rido tuba tuyabona. Mufite amahirwe yo kwisubiraho kugira ngo mwiyunge natwe. Nta kindi, ni ukuduha intsinzi kugira ngo musibanganye bya bibi mwatweretse na ya myitwarire mibi, tube twabababarire, mugarure discipline. Mumenye ko Rayon Sport hano mu Rwanda niyo kipe nkuru, niyo kipe ifite abakunzi benshi, niyo kipe irebererwa n'abakunzi, haba hano mu Rwanda, haba muri Aziya na Afurika ndetse no mu Burayi. Ni ekipe iba ikurikiwe n'abakunzi benshi, baba bareba ikosa ryose wakora wihishe, ariko aho urikorera haba hari abareyo. Aho wajya hose bizagaragara, no mu kibuga umusaruro uzabura. Ariko icyo nababwira ngo mufite amahirwe makeya yo kwisubiraho. Iki gikombe cy'Amahoro dufite Gorilla, umukino wa retour, mugomba kugerageza mugasezerera Gorilla, tukagera muri finale, tugatwara igikombe cy'Amahoro kugira ngo tubababarire. Nimba ubuyobozi buzabarebeho, bubongerere amasezerano bitewe natwe, kuko muzaba mwaduhaye ibyishimo, mwatanze intsinzi. Irinde kongera kugwa muri kano gaco k'abantu baba babateze. Nta nubwo ntibijya bivugwa hanze y'ikibuga ngo hari ababa babatumye kugira ngo bice abakinnyi. Buriya mbese muri football nyine, niyo mpamvu football Nabyo ni ugutegura. Nabyo ni ugutegura. Baba babatumye, bakabatuma, bagasanga ahantu ari kwinywera mu kabari, bakamutuma iyo ndangamirwa yambaye ubumini kugira ngo imutegure. Kugira ngo imutegure. Urabona nyine baba bateguye nyine, baba babishe mu bwonko. Nimba nyine afite match akajya kurara mu bubari. Abakunzi ba Zifu Media TV ndetse na Zifu Sport, mbahaye ikaze nk'ibisanzwe. Mu by'ukuri kuri Zifu Sport na Zifu Media TV turi kumwe n'umushyushyarugamba ukomeye cyane. Ntabwo ari umuntu mushyashya ahangaha muri uru rugo, turamenyeranye kabisa, turasanganywe na Abdul, ni umusesenguzi ukomeye cyane. Nyuma y'uko rero umukino urangiye, buri gihe turahura tukaganira, akatubwira uko umukino wagenze. Ni umukino wahuzaga ikipe ya Rayon Sport ndetse n'ikipe ya Gorilla, ni umukino wa 1/2 kirangiza mu gikombe cy'Amahoro. Ni umukino urangiye ikipe ya Rayon Sport inganyije n'ikipe ya Gorilla igitego 1-1. Abdul, uraho neza? Uraho neza. Nyuma y'urugendo rutoroshye cyane kuva i Rubavu ugeze n'i Nyamirambo, n'ubundi birongeye biranze. Abdul, habuze iki? Icyabuze nyine ni ugutsinda. Ubundi Rayon Sport iyo iri gutsinda nta bigaragara, ibintu byose biba birasibangana. Iyo iri gutsinda ibintu byose birasibangana. Ariko Rayon Sport irimo ibibazo kubera ko irebererwa n'abantu benshi n'Abanyarwanda benshi muri rusange, mbese isi yose bireberera ko Rayon Sport itsinzwe aba ari bwota amasimbi, ati ikipe bimeze gute, irapfira hehe? Ngira ngo ibimaze iminsi bivugwa kuva kwa Rutsiro, kunganya na Rutsiro, iby'abakinnyi bakinye mu kibuga barabibonye, bagenda bagwirirana mu kibuga bakina, bamwe basinze, abo ba Basane bro. Na Barikawo. Barikawo bakina, ubona mbese ubona ko nta shyaka muri Rayon Sport rihari. Gusa icyo nshimira Murenzi Abdallah, yahise mu maguru mashya, nawe aba yirebera match, ni umuyobozi wa ekipe, aba yayikurikiranye. Umwuka iyo urimo umwuka mubi, iyo uri muri ekipe aba abibona. Barabimugaragarije ku kibuga, ibyo bakinnye mu kibuga barabimweretse ko ibyari byavuzwe mbere ya match, ko abakinnyi biraririye mu bubari, bibera mu ndaya, mbese byaragaragaye, n'umusaruro barabigaragaje mu kibuga. Barabibonye ko ekipe ya Rayon Sport yatweretse ishusho ubu ibyo ibirimo mu buzima busanzwe, yarabigaragaje ko n'ibyo byavuzwe mbere ya match, kuko buriya muri Rayon Sport ibiri ahantu hose, uzajya mu kabari uzayisangamo, mu kabari uzinjira ahantu uzasanga y'abariyo bameze gutya. Ni uko byinshi babihisha, bakanga kuba batangaza, bakerekana amafoto bitewe n'ubwo bubari baba bagiyemo kunyweramo, kugira ngo batabwicira izina. Ariko amakuru aba agaragara, amakuru aba ahari, biba byabereye, biba biri inyuma y'irido, biba byagaragaye. Kuva mu rugendo tuva i Rubavu, ubuyobozi bwaganirije abakinnyi, abafite imyitwarire mibi babashyira hanze. Ariko nyine twari twiteze ko uyu munsi iyi match ya Gorilla ari match yo kwiyunga, abakinnyi bagomba kwiyunga natwe abakunzi, abafana ba Rayon Sport. Ntabwo bibashije gukunda, ariko iyi match yari irimo ibintu byinshi cyane. Twagiye mu kibuga, Hari ibintu byinshi cyane. Twinjiye mu kibuga, iby'amarozi ngo byagiye binyanyagira Nabyo wabibonye mu se? kibuga. Njyewe buriya ndi umuyisilamu, ndi umwemeramana, iby'ibirozi simba nshaka no kubimenya. Oya, nimba se Abdu, nimba atari ibanga, ducire ku mayange, ni ibiki wowe wabonye? Ibyo wabonye n'amaso yawe ni ibiki? Ngo tansere, njyewe nari nyereyeho gatoya, hari umuntu twe tuvugana kuri telefoni mu bijyanye n'akazi. Tansere ngo hari ibintu yanyanyije mu kibuga. Ibi byagaragaye nyine, abantu barabivuga, ati nkawe uba uri imbere hariya, ati biriya bintu bimeze bite? Nabwira ibyo by'amarozi byo nimubimbwire. Mi-temps ya mbere wabibonye ino match, hari ingingo yari yashyizemo abakinnyi yifuza, ashaka. Wabonye ko abakinnyi, wabibonye ko impinduka n'ubundi zagarutse, Kwizera Olivier yari yagarutse, nubwo abakunzi ba Rayon Sports Abedi nawe yari yagarutse, Youssou Diagne yari yagarutse. Yari yagarutse, Na Asumani nawe yari yagarutse. Cyane. Yakoze impinduka nyinshi cyane, Abdu. Naam. Ni match ubonye gute ku ruhande rwawe? Ni match twebwe dushyizemo imbaraga kugira ngo ihinduke. Ni match mbese turashakuje cyane. Wabonye ko mbere na mbere, wabonye ko match igitangira Gorilla itubanza igitego, wabonye ikosa umusifuzi w'umulinesman. Njye nari mihagarariye neza, urabizi ko mba ndi inyuma ndimo poroteja abafana kugira ngo bataba bajya mu kibuga, ndimo mbakumira. Nireberaga neza, umusifuzi yarebaga gushyamirana kw'abatoza, no kuri benshi, yarebaga ibireba kuri benshi, arimo arebera ibiro kubera kuri benshi, ntiyabonye umukinnyi wa Rayon Sport. Wabibonye uburyo akoze ku vertire, umukinnyi wa Gorilla akora amayeri arigusha, kubera ko umusifuzi yari yarangaye, agiye guhaguruka akiri hasi, umukinnyi akora protection. Akoze protection, umukinnyi wa Gorilla aba arigushije, batanga kufra. Kufra niyo ivuyemo igitego cya mbere badutsinze. Kufra nemera ko njye nabyireberaga neza n'aba mashusho, muri abanyamakuru muba mubibona, muba mwafashe amashusho. Mujye mugerageza mwerekane amashusho kugira ngo mwerekane ukuri, n'abatabashije kureba match barebe ngo byapfiriye hehe, bareke kuba bavuga ngo ekipe ngo ntabwo yitwaye neza. Wabonye ko iryo ni ikosa rya mbere ku mulinesman watanze iriya kufra ikavamo igitego. Ariko n'ubundi umusifuzi yakomeje kuba ari wa wundi, aho umusifuzi atereka ballon, adversaire akaza akayiterura kandi ari witeretse, avuga ati ntihagire umuntu uyikoraho, akanga kumuha jaune, abakinnyi bagashwana, areba arimo ararya iminota, ntanabiyame. Ukavuga ati: "Ese uyu musifuzi ibyo akora arabizi, yarabyigiye, yarabihuguriwe se? Baba babaganirije mbere yuko bajya mu kibuga?" Mbese nanone hongeye kugaragara mu gihe ikibazo cy'imisifurire cyari kimaze iminsi, mbese bisa nkaho byacitse, aho batangiye kubahanira, ariko urabona ko bagiye kongera babakebure. Shema Fabrice agomba kuza ko niwe muyobozi wa Ferwafa na Rwanda Premier League, bagomba kuza bakabaganiriza abasifuzi, kuko twebwe tuba twataye akazi kacu tuje kureba. Ntabwo umusifuzi yakora ikosa ntibamuhane. Hari benshi badafite imitima ikomeye nk'iyacu, twebwe tuba inyuma ya ekipe, bacika ku bibuga. Kandi urabibona abakunzi b'umupira mu Rwanda, urabona ko twagarutse ku kibuga, wabiboneye mu Mavubi aho stade tuzuzuza. Wabonye ko kuri stade abafana mu mibyizi, nubwo yari mu mibyizi, twari twagerageje tukongera tugakubita stade tukayuzuza, ariko umusifuzi yatubihirije. Ariko ngewe iby'umusifuzi ni akazi abafite, ababishinzwe nabo babirebeho, ntabwo twabura kubivuga nk'abantu baba baje kureba umupira. Noneho twikwinjira mu buzima bwa Rayon Sport, ibibazo birimo ikinyabupfura gike. Aho niho nashakaga, Abdu, aho niho nashakaga. Yego. Urabona ko imyitwarire mibi y'abakinnyi. Y'abakinnyi muri Rayon Sport. Abakobwa babamaze. Abakobwa babamaze neza cyane. Biragaragara neza ko bamwe aba bakobwa bamwe basigaye baza biyambika ubusa, ngabo batwaye ba Rikawu, babarangije. Erega ntabwo ari ibyo gusa, bimaze igihe kinini. Ba Bagayogo yari inyenyeri, uramuzi Bagayogo? Uriya mwana abantu bose baravuga ati tubonye umukinnyi Ubu nibwo kabisa. bigiye bihagaragara. Bana, niho byagaragaye. Wabonye abakinnyi bagiye babura gake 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 gake, baragiye Ariko se Abudu, tukiri aho ngaho, ari abakinnyi bafashe indege bakaza mu gihugu, baje ko baje ku kazi, bakabona ikintu gituma ka kazi kabo katagenda neza, bagakomeza bakagikora, abo bakinnyi bo bumva ari shyashya? Abakinnyi ntabwo ari shasha. Niyo mpamvu ikipe yacu ifite umuyobozi mwiza uzi no gufata ibyemezo. Murenzi Abdallah ni umugabo uyobora Rayon Sport, uzi Rayon Sport icyo ari cyo. Iyo ibintu bigaragaye nk'ibi ngibi, abikorera research nawe akabyirebera koko. Wabibonye ko babahagaritse ba Basani. Sinzi amasezerano yabo ahantu ageze. Nimba rwose abakinnyi b'abanyamahanga bakabaha amafaranga ari nk'umuhashi, akaza gukina n'amarangamutima yacu, akaza kwiyica, akijandika mu bintu nk'ibyo ngibyo by'uburaya, akajya mu kibuga yasinze, indaya y'umugongo zarawuciye. Na mbabarire cyane ngo ni indangamirwa, mu mbabarire. Nari mvuze, nari nkoze amakosa. Iyo umuntu akoze ikosa akarikosora, akarisaba imbabazi, ni ibintu bigaragara. Barakubabariye. Barambabariye. Bakijandika muri ibyo bintu by'umwanda nyine bitari byiza by'uburayi, birinde kongera kugwa muri kano gaco k'abantu baba babateze. Nta nubwo ntibijya bivugwa hanze y'ikibuga ngo hari ababa babatumye kugira ngo bice abakinnyi. Buriya mbese muri football nyine, niyo mpamvu football Nabyo ni ugutegura. Nabyo ni ugutegura. Baba babatumye, bakabatuma, bagasanga ahantu ari kwinywera mu kabari, bakamutuma iyo ndangamirwa yambaye ubumini kugira ngo imutegure. Kugira ngo imutegure. Urabona nyine baba bateguye nyine, baba babishe mu bwonko. Nimba nyine afite match, akajya kurara mu bubari, akajya arara, akagenda Kwirukanka biranga kugira ngo ave hasi bikanga. Urabibona, niyo mpamvu abakinnyi abana baramukora bakagwirirana. Warabibonye kuri match yaduhuje na Rutsiro. Abdu. Urabona ba Abdu, dusoza. Bedi nabo nubwo bagarutse mu kibuga, ni poketi, barakina bapokese mu kibuga, ntago nta shaka bafite. Nta shyaka. Abo ngabo dukeneye, ba bantu bakinana ishaka, bazigira Rayon Sport icyo ari cyo. Abo ngabo bazajya barangwaho n'imico itari myiza, bajye babirukana, batuvire muri ekipe, bakinishe bano bana ba Sini Paul Jesus na ba Pascal. Nicyo gihe cy'umutoza hari ingingo, areke amarangamutima, avuge ngo areke kuvuga ngo umukinnyi ngo w'umusitari ngo Ngo ufite izina. Ngo ufite izina, ngo rikawo, ngo Bedi ngiki, nagaragarwaho ibintu nk'ibyo ngibyo, amushyire hanze, akinishe bariya ba Pascal. Ntabwo tuzamuvera ko twebwe tuba tuzi dukunda ekipe, tuba dushaka gukina Rayon Sport uyikunze kandi ukinana ishaka. Nimba wahembwe ntutange umusaruro, ukirirwa muri ibyo ngibyo, nawe ugomba gufatirwa ibihano, kandi bajye bafatirwa ibihano bikakaye. Abdu, dusoza, dukoza umwanzuro wawe kuri icyo kintu kijyanye n'imyitwarire itari myiza mu ikipe ya Rayon Sport, kijyanye n'imyitwarire itari myiza hanze y'ikibuga. Abdul, hakorwa iki? Abakinnyi bazakurikira iki kiganiro bazacyumva, urabagenera ubuhe butumwa, Abdul? Mbere na mbere, ubutumwa nagenera abakinnyi bakinira Rayon Sport, bamenye ko Rayon Sport hano mu Rwanda niyo ekipe nkuru, niyo ekipe ifite abakunzi benshi, niyo ekipe irebererwa n'abakunzi, haba hano mu Rwanda, haba muri Aziya na Afurika ndetse no mu Burayi. Ni ekipe iba ikurikiwe n'abakunzi benshi, baba bareba ikosa ryose wakora wihishe, ariko aho urikorera haba hari abareyo. Aho wajya hose bizagaragara, no mu kibuga umusaruro uzabura. Ariko icyo nababwira ngo mufite amahirwe makeya yo kwisubiraho. Iki gikombe cy'amahoro dufite Gorilla, umukino wa retour, mugomba kugerageza mugasezerera Gorilla, tukagera muri finale, tugatwara igikombe cy'amahoro kugira ngo tubababarire. Nimba ubuyobozi buzabarebeho, bubongerere amasezerano bitewe natwe, kuko muzaba mwaduhaye ibyishimo, mwatanze intsinzi. Dufite urugendo rwo kujya i Huye, tuzakina n'Amagaju. Urabona ko ducitse intege kubera ko twumvaga ko iyi match tuyifite, tugomba gutsinda Gorilla dufite morale. Ariko nyine nk'abakunzi ba Rayon Sport, ntiducike intege. Ekipe ni iyacu, ntaho twayishyira, tugomba kuyiba inyuma mu bibi n'ibyiza, nk'uko indirimbo yacu ya Rayon Sport ibivuga. Abakinnyi, ubutumwa mbahaye, mushatse mwareba kure, mukareba uburyo ekipe mukinira, mukamenya ko ikipe y'ubukombe nka Rayon Sport, ko muba mukurikiwe n'abakunzi ba Rayon Sport. Tuba tubareba, tuyireberera ekipe yacu. Amakosa mukora muri inyuma ya rido tuba tuyabona. Mufite amahirwe yo kwisubiraho kugira ngo mwiyunge natwe. Nta kindi, ni ukuduha intsinzi kugira ngo musibanganye bya bibi mwatweretse na ya myitwarire mibi, tube twabababarire, mugarure discipline. Hari ibintu ntabwo nagenda navuze kuri Kwizera Olivier. Hari ibintu biri kuvugwa ko biri kunugwanugwa ko Kwizera Olivier ngo ashaka kuba yajya muri mukeba. Nimba Kwizera Olivier, Rayon Sport ntabwo tuzibira abakinnyi, niyo mpamvu umukinnyi wese yifuza gukinira muri Rayon Sport, aho twamuvanye arahazi. Akinire Rayon Sport ino mikino isigaye neza, arangizanye nayo neza. Twamugize inyenyeri, akomeze. Nashaka azagende mu mukiba, n'ubundi ntabwo aribwo bwa mbere APR itwaye umukinnyi, ariko areke kudutaba mu nama, adusezere neza, agere aduhe ibyishimo nk'uko twamuvanye aho yari ari. Amadiredi yayavanyeho, yari yambaraga nimba ari ibi, sinzi ukuntu nabyita, yari afite imisatsi ubona ko ari umukinnyi. Tumugira inama, turamubwira ati. Rayon Sport, ururimi rw'abakunzi ba Rayon Sport rushobora kukuvana ahantu, gukina Rayon Sport rushobora kukuvana ahantu uri habi bukagushyira heza. Mu Mavubi bari baramutaye induba, niko nabyita, bari baramutaye yawuzu, ariko wabonye ko Mwaravuze. Twaravuze, turamuhinginga, turamubwira ati, Ijambo ryanyu, ubutumwa bwanyu ubutumwa bugera bwacu aho bugomba kugera. Baramuhamagara. Ayisubiraho, aratwumvira, ariyogoshesha. Narumvishe ngo yatowe na Shadu, yaba umuyisilamu, aba umwana mwiza. Nimba rero afite gahunda yo kugira gute, yo kuba yagenda agasohoka akajya mu mukeba, ntago Rayon Sport ziri ku mukinnyi rwose. Aho yajya hose tuzamurekura agende, ariko nagaragaze ino mikino isigaye, agaragaze ko nta bimwihishe inyuma, nta bintu bibi cyangwa ari abamutumye kuba yatuma atsindwa. Agaragaze cya cyizere twamuhaye n'uburyo twamuzamuriye urwego rwe, adusezere neza. Nagenda nabi, akava nabi muri Rayon Sport, urabizi umunwa wacu n'ubundi ni kwa kundi tuzamubuminga, bizarangirira aho ngaho, azasubira abe Kwizera wa wundi wari uvuye hanze tutazi ukuntu ameze. Ariko Kwizera Olivier narebaga muri ino shusho yari umuzamu wa mbere mu Rwanda, yari n'umuzamu mwiza utanga n'icyizere ku bandi bana bari inyuma yiwe. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo ekipe ya Rayon Sport, mu by'ukuri, Murenzi Abdallah, turakwinginze, turakwemera nk'umuyobozi, turanagushyigikiye, tukuri n'inyuma. Ibibazo by'imyitwarire muri Rayon Sport mu bakinnyi, umukinnyi wese uzagaragaraho imyitwarire itari myiza rwose, nitwumva ngo wamusezereye, nta kintu, ntabwo tuzakuviba ko natwe dushaka ekipe nziza, ekipe y'ikinyabupfura. Ekipe ya Rayon Sport ni ubudasa, ni ekipe tuba twifuza ko yagira umurongo mwiza. Abo bakinnyi bagaragaye imyitwarire itari myiza mubashyire hanze, nimushake mukinishe bano ba junior bacu, ariko bakinane ishaka kandi bagaragareho imyitwarire myiza nk'uko indangagaciro zacu nk'Abanyarwanda twifuza ekipe yacu, ikipe y'Abanyarwanda, ekipe itarimo ibintu by'umwanda bya maguyi. Dushaka ikipe iyunguruye. Turagushyigikiye, bikemure, ni wowe password, abakinnyi ni wowe, ni uruhande rwawe. Natwe abafana twe tuba twaje gutanga ibyacu. Ndumva nta kindi, ari ubwo butumwa natanga ku bakinnyi no ku buyobozi bwa Rayon Sport. Abudu, reka ngushimire, wakoze cyane, ugire umugoroba mwiza. Asante.